ari ibintu numvishe muri ino minsi y'umugore ngaguhaze ngarakugonga. Arakugonga? Mwarabyumvishe. Nyine ngo umugore gifite amafaranga. Umugore arakugonga. Sasa ahigire ugasanga ububwa butangiye kuba bukeya ukagenda ukicara ukarondereza n'ubwo wari ufite kugira ngo budashira. None ganzo kirezima ndayimbere. Ko byashakuze se ko hari umukobwa ngo muri muharanyu za Dubai nibyo? Oya. Cyafite by'umusheri wanjye mwihorera. Nitwa Professeur Mbata Babyface maso y'inyana nyangamugabo ryahamye made in Rwanda. Ngiye mugabo wize bakagira bamwe ngo no school ahead. Ngiye kubaza ikibazo. Nugisubiramo ukayisubiramo neza ndakugura agacupa kamwe. Ntacyo. Agapeti. Agapeti. Ngiye gusubiramo mu Gifaransa. Forme géométrique trigonométrique. Subiramo. Forme mètre trigonométrique. Mumeze mute bantu mukurikira ibiganiro byacu uyu munsi twagarutse nanone kuri Bin TV. Murabizi yuko tutajya tubatenguha, niyo mpamvu twabazaniye ibintu byiza cyane nk'ibi ngibi murimo murabona. Ubushize twakoze ikiganiro cyiza cyane tubabwira ko tubazaniye channel yo kuzajya ibafasha kubereka ibyiza by'u Rwanda, tubatembereza ahantu hose ibintu bikagumya kugenda neza cyane. Uyu munsi rero sinshaka gutinzamo kuko tubafite agaseke gakomeye cyane, kuko turaza kwakira umuntu w'imena cyane. Ntago ngiye namuvuga, ariko mukanya gato yandabaho umwanya n'ubundi batangire batwibwire. Ariko mbere gato ko dukomeza, reka nakire Mr Bin n'ubundi nawe agumye atanga ikaze kuri bano bantu bose, ubundi dukomeze n'ikiganiro kiryoshye bya hatari. Mr Bin, ndakwakiriye kuri Bin TV official. Fazo urakoze cyane. Ewa ni ibintu ni shosho. Mudukurikirane ibyiza byose tuzatubihereza. Uyu munsi ntatinze tubafitiye agaseke. Hari umuntu wari waraburiho irengero, umwe mu bahanzi ba kera mwari muzi cyangwa mu banyamakuru ba kera wari warabuze. Uyu munsi twagiye mu nda y'isi, nibyo twavuze Pazo, kugira ngo tumuzane neza. Pazo natinze, reka mbabwire bakore sub, like, share, comment, mudushyigikire kabisa. Subscribe yo ni ngombwa, kuko murabizi yuko mwabibonye ko tutajya tubatengwa cyangwa dutinzemo. Uyu munsi rero tukaba turi kumwe n'umuntu ukomeye cyane hano, bamwita Mzee Mbata. Yari yaravuze ariko tukaba twamuzanye Mzee Mbata. Mwakomeje kuvuga ngo muzehe bakagira ngo ni muzehe wicaye. Umusaza usoma ibitabo byinshi. Umusaza usoma ibitabo byinshi. Muzehe wicaye. No, ikindi cya kabiri murongera muravuga ngo mwatembereje abantu ngo muntu uza mwita muzana ingagi. Twazanye ingagi mu mujyi. Nariko haradibirabizi. Naradibirabizi ko mwayinjiriye mu kazi. Abakunzi bacu ati tuzajya tubagezaho ibintu byinshi by'ubukerarugendo, mwita muzana ingagi. Tuzana ingagi. Okay, nitwa Professeur Mbata Babyface maso y'inyana nyangamugabo ryahamye made in Rwanda. Ngiye mugabo wize bakagira bamwe ngo no school ahead. Ubu ngubu ibintu simba ndi kugerageza nuko reba uburyo nakwiga ibintu bijyanye n'ubwenge buke. Ibyo ntazi. Ako gacano karagabura. Nukuri ibintu bijyanye n'ubwenge buke. Buke nibyo tugeze. Hari ikintu abantu batajya bamenya cyane cyane abanyarwanda. Uriya abanyabwenge bwinshi dufite, abenshi bari rusororo, abandi bari mageragere kubera gushaka gukoresha ubwenge budakenewe. Barazaza kugira ngo nkoreshe ubwenge ntafite, kubera na buke bukoresha nabi. Ubu ndimo ndiga ibintu bijyanye n'ubwenge buke. Bene ibyo ubwenge buke rwose kandi byafasha. Buriya ari gihe bajya bavuga ngo umuntu akabyuka mu gitondo akavuga ngo ndi umunyabwenge. Sava. Urumva? Ariko babaza abantu bafite ubwenge bwinshi wabo wa mbere. Ariko babaza bafite buke cyane nanjye nabo wa mbere. Ubwo twese turaba mbere. Yema urabera byo kujya kwivuna uyitarakaza ukoresha ubwenge butatu nabuka bukoresha nabi. Ejo gashiduka avuye imyuna.
ngo urimo uratekereza ibintu bitananiranye. Mbata rero hari ibintu byajengereje abantu. Warimo uratekereza ikamyo nturagura n'igare. Urumva? Buriya ni ya gahunda n'ubundi yo gukoresha ubwenge bukeya. Ni sensibilisation y'ubukene bukeya. Ubundi ari porogaramu ihari yitwa decentralisation yo kwegereza ubw'abaturage. Abaturage tukabegereza ububwa n'ubwenge bwinshi bujya ku ruhande. Iyo byivanze tukitandukanya nabwo. Twimwe fire brigade akazi ni ugutandukanya ikintu bita iki ubwenge n'iki n'umuntu n'ubwenge bagomba gutandukana kuko urumva hari ibintu byo mukora mugasanga leta murayivuna. Urumva iyo muzanye ubwenge bwinshi mugobera leta mukayivuna. Ni ukuri kose mujye mukoresha ubwenge bukeya leta nayo ibona icyo bakorera. Ntabwo tugomba kuba umuzigo wa leta. Urumva leta iteganya kubakorera ibintu igasanga mwabyikoreye kuba mwagize mu bwenge bwinshi. Ubu muzaba ko leta bamariye iki mutareka ngo ibibakorere. Mbata ibyo uvuga nibyo. Reka nkubwire iyi decentralisation urumva yo kwegereza ubwo abaturage ni ukuri ko Imana nifite akamaro. Ifite akamaro cyane. Ubwenge bwinshi burimo buratuma abantu bagonga. Birimo birateza ibibazo. Kuri ko Imana ububwa nibwo bukijije abantu. None se wowe urashaka kuba minisitiri ibyumweru bitatu gahita wubaka etaje. Minisitiri ahembwa ngaho. Si nk'ibyo byose se. Ubwenge buri kubukoresha neza cyangwa wabwangije. Mwabyumvishe kabisa no kuba dutangiye turi kumwe na Mbata no kuba bimeze. Ni ibintu byiza cyane ariko hari ibintu numvishe muri no minsi y'umugore ngagohaze ngarakugonga. Arakugonga? Mwarabyumvishe. Nyine ngo umugore agifite amafaranga. Umugore arakugonga. Kugira ngo kwa kundi yakubona kuri umugabo utazamusebya aravuga ati reka nkureho akugonga amaguru akamenagurika neza. Zabibonye ari Uganda rwose bigezweho. Nangara mu Rwanda iyo umukobwa yakurambiye barakugonga. Ndetse nta modoka afite. Ariko se mu nzu wazakugongesha ugongesha itaburete. Nkanjye wongeye yangogesha. Nugongesha umwuka. Yazangogesha umwuka. Ariko se mujya mureka tuvuga ibintu. Ariko dusubira ibindi. Ni gute umugore umugurira imodoka ari wowe wayimuguriye akaba ari yakugongesha. Kibazo. Ubu rero ubu akaba yamugurira ingorofani. Yakugonga yo ntacyo yagutwara. Wani nabyo nta na moteri ifite. Wenda yakwiyagiserera ikagenda. Kerekere. Urumva ukuntu bigenza? Wowe ugura ingorofani aba ariyo ha umuntu. None najya kugongesha ingorofani ntawe uzabireba. Ariko imodoka yagonga n'urukuta akagusanga mu. We ingorofani buryo wafata n'igitaro kaza n'urutebo gayishyira imbere. Gahagarara. Cyangwa ugasanga urutosho runini cyane urubuye runini garambika. Iyo nama ya Mbata urayifata Mr. D. Iyo nama isumba izindi. Mbata n'ubundi kuko reka nkubwize ukuri. Afite ngo system bita Mbatoroje. Uyu mugabo ni ukomeye cyane. Mbatiyarizme. Ngo ni Mbatiyarizme. Mbatiyarizme. Uyu mugabo wa mbere wazanye karuvate ye itareshya n'izindi metero ebyiri. Ako Mbata mbwize ukuri. Buriya nka buriya ujya kwambarira karuvate ya metero ebyiri nk'umuntu w'umugabo kabyuka iwawe. Ukajya kuri televiziyo mu by'ukuri buriya watekerezaga ya ni inzara sha nayo ikuriye wakwambarira utiriye. Inzara umunsi yakuriye tuzasanga ari abayita amaco y'inda. Tuzasanga wambaye n'ingorofani mu ijosi. N'amaco y'inda. Inzara ikuriye aba we n'ingorofani wayambara mu ijosi. Nta kintu kidashoboka buri muntu wese yashonje atekereza cyane. Urujya ureba impamvu abazungu buriya donc bagira ibyo baturusha. Abazungu bavutse cyane cyane abanyaburayi bavutse ku butaka butera. Bavukira mu bihugu nyine bidasobanutse. Inzara irabarya. Abazungu baturusha guhinga kandi ukuntu babasa baturusha guhinga bakaza bakanadukoroniza kuko inzara yaba ari igihe kinini biga amayeri y'ukuntu bagomba kubaho. Mbata ngize amahirwe yo kongera kukubona. Tubwire Mbata wari waraburiye mu by'ukuri. Umusitari Professeur Mbata umaze iki gihe cyose tubwire wari uri mu buhinzi warimo gucuruza mu bihe gaciro wagiye kuba umuyede waragiye kuba umushoferi Mbata rero sasa ahagire ugasanga ububwa butangiye kuba bukeya ukagenda ukicara ukarondereza n'ubwo wari ufite kugira ngo budashira none gabanza ukirezima ukabuva tereka nirekiyeho gatoya
bubanze bugire bongere mbugarure nuko bigenda burya iteka nuko uvuga niyo mpamvu wahise uhagarika decentralisation y'ubwa mu baturage nabaye nyihagaritseho gatoya ariko ubu noneho tugarutse muri ujya ubona ukuntu leta izana ngo NS1 ikazana NS2 unanye ngarutse muri NS2 y'ububwa kuko nasomye NS2 nsanga iyo bintu by'ububwa ahantu bifitinga ni porogaramu rero ije gufasha leta mu kwita ku baturage bayo ibasaba no kutayigora bakoresha ubwenge bwinshi aho budakenewe nese Mbata nk'ubu ngubu hari akantu keza kariho leta yakangurira urubyiruko kujya mu buhinzi n'ubworozi ubu wowe uzajya mu bubwa abandi bajya mu buhinzi n'ubworozi ibyo bintu bizamacingana byose biracuruzanya ariko hari ukuntu abantu bahinga mu bubwa n'ububwa nabwo bukagurishwa bugasarurwa mu bantu ubwo nabwo bugasarurwa mu bantu wese umuntu witwa Merisi Sirwa usarura ububwa bw'abandi bana sibo bumutunze unyibukije ngo babaga bagurisha imbwa urumva abagabo bagurisha imbwa bariya ubatekerezaho iki Mbata abagabo bagurisha imbwa ahubwo iyo wibaza ukuntu abakobwa bakunda udusore twimbwa uramutse umutekeye imbwa yireba ntiyayirya kandi akihanagaza ngo njyewe ngo sindye imbwa kandi ayirwa yiziruka inyuma none se bureka mubwira ubaye umukomisiyoneri w'imbwa no gutunga ububwa cyangwa kugira ububwa ikiza cyabiki nagira ububwa wagira ububwa kujya mu umukomisiyoneri w'imbwa ariko buriya hari igihe umuntu agira ububwa bwinshi yagera bakamutoza gutakara kugira ngo batazamurya bagira ngo ni imbwa ko nazo basigaye bazirya abangiye iby'imihanda Mbata ubona muri iki gihe imihanda ihagaze tubundi Kigali imihanda sasa biragoye muri no minsi imihanda ihagaze Kigali imihanda cyaranyaraye imihanda umuvandimwe yagiye guhinga abandi wabaye umunyonzi abandi guri umumotari abandi guri imihanda wari uri Bugande wari uri Tanzania wari uri umunyonzi rega abanyonzi ni benshi hari n'abanyonga mu buriri abanyonzi bo babaye benshi imihanda birakomeye none hari igihe ujya kubona ukabona imihanda igiye ibintu byarahindutse nuye ahantu hegeranye na rogi n'urogi baca gutya iwanjye imbere ya bariko iwanjye bagiye mu marogi ujya kubona ukuntu umumama ungana nka mama wanjye aciye hakuru umwana w'imyaka 15 nk'umujyanye ku ishuri ko ndagiye kumwibomuza ukibaza imihanda kumbona ibintu abantu barakajwe n'iki ukabona ukuntu mama w'imyaka 60 n'akana 10 neza ngabajya akajyanye ku ishuri akuru ahirikira muri rogi ibomuza yongera yigendera ubuse abana bacu tuzabarerera hehe Mbata ubwo rombonye umwanya mwiza wo kukubaza ngo wowe ubwawe ubundi Mbata ugira sheri njyewe njyewe ndo mu externa ndongora ntaha urongora uri descora ntabwo uri boda ntabwo bodinga njyewe nta sheri ugira nta mugore ugira nta mugore ngira gusa wenda ndamutse mubonye uzihanganira kurya amafaranga ye nanjye nkarya yanjye kajya agenda akajya kurya iwabo akaza agataha iwanjye nta kibazo akajya kurya iwabo agataha iwanjye nta kibazo ibyo nibyo bintu wemera cyane rwose akagenda akirwa iyo ngiyo iwabo akaza gutaha mu rugo akitwa ko afite umugabo nta kindi banakuza kundira amafaranga icyo udashaka n'umugore ukurira amafaranga cyangwa se akaza naye akayanyega ati dore ngaya akaza twavanga nanjye twagera ariko biri imihanda ko ejo bundi ngo watombaye miliyoni ngo 10 kumaze igihe Dubai ibintu by'abakobwa izo 10 zanyana zifite hari diru yanjye nazikuyemo akazinga amakariso ye n'amasutiye akaba ari byazanangaje kugabana miliyoni 10 iyo mibare kweri muyibara mute kuko ngo ari umukobwa ngaje kugabana miliyoni 10 yaririmbye izihe ngo ducezemo imwe ku mafaranga y'umuntu yavunikiye akaza akigira ikimara agaceza akajya kuri televiziyo agahenura wanyanguje kugabana miliyoni 10 ikibazo gikomeye cyane ngo kuko uzanye amasitiye gusa tu n'amantuza imyenda y'imbere ko byashakuze se ko ari umukobwa ngo muri muharanyu za Dubai nibyo oya afite ibara by'umusheri bajya mwihorera ibintu byagiye imihanda inyamakuru yose amwe barabyandika ngo igihe cyose wari waragiye ukabura ngo hari ufite umukobwa muri Zimbabwe ngo yakugure n'inzu Dubai birimo biravuga birahwihwiswa
ni ukuvuga ngo muri ino minsi ibintu bigezweho abakobwa bakabe bamenya ubwenge. Uyu munsi dukeneye abakobwa baje kurya amafaranga yacu. Ukeneye umukobwa wikoreye wifitiye ikofi nawe ukaba wifitiye yawe mugahura mugaciringa ubuzima bukagenda neza. Pana ibyo kuvuga ngo umukobwa utabasha no kwitegera moto imuzana muri ibyo bintu byabo ubwo ngo azakumarira iki? Ariko mbata ubwo watangiye kuba nka babandi ngo natwe buriya ngo turi muri karakazi ngo natwe hari imyuka dutanga ngo natwe bajye batwishyura. Nose nimba ingurube barayishyura uworushwa agaciro n'ingurube ngo n'imfizi barayishyura. Nose wigeze wajya ku mfizi y'umuntu ukajya kubangurizaho ntaguhitane? Nose kuki ubangurira ntibaguhe? Ngiye kubaza ikibazo nugisubiramo ukagisubiramo neza ndakubura agacupa kamwe ntacyo agapeti agapeti. Ngiye gusubiramo mu Gifaransa forme géométrique trigonométrique. Forme mètre trigonométrique. Trigonométrique nagaruka kuvuza forme géométrique trigonométrique. Subiramo forme trigonométrique. Nagacupa kanje nyoye urambata reka mubwiza ukuri. Igihe tuba turi nka hano hari bode ubwenge buri nk'imasaka hari igihe ubimbaza ubwenge butari hano. Hari igihe umuntu usanga we n'ubwenge baragize kugira amakimbirane ubwenge bugatura ukwabwo n'umubiri ugatura ukwabo. Yayikenye amakimbirane n'ubwenge ugasanga we n'ubwenge nta hantu bushaka guhurira na gatoya. Ni nk'ibihugu by'abaruswa n'itegeko. Ruswa n'itegeko. Ni ruswa n'abapolisi ariko abatara mu Rwanda bo mu bihugu by'abaturanyi. Ruswa n'abaturanyi n'abapolisi bo mu bihugu by'abaturanyi bimeze gutya. Nta kimwe kiba cyumvikana n'ikindi. Bavuga ati umupolisi ariko mbata nkubaza akabazo kamwe. Ipine niyo yambara imodoka cyangwa imodoka yambara ipine? Imodoka yambara ipine. Imodoka yambara ipine? Niko kuri se? Imodoka ibiraba bakambikamo ipine. Koresha bwanye neza. Nimba wabuzanye. Nasanze ubwenge nabusize mu rugo. Nawe reka dusoze. Kanda subscribe, like, comment na share kugira ngo ukomeze ubane natwe kuri Bin TV. Ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye byaba ari bya showbiz, imihanda n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo turye show. We love you so much people. Tubonane kundi munsi utaha. Hasta la vista.